njya mbona kuri televiziyo abanyamahanga baza kwita ingagi cyangwa se nkabona barimo baramamaza barimo baracishaho ibisimba nyine ukuntu bibayeho nkabona ni byiza ukabona barimo baracishaho amashyamba uburyo ameze nkabona ni byiza ndakubwira nti nanjye ariko n'ubundi urebye indirimbo z'ubu zimwe na zimwe hari ukuntu wakumva umuntu aziririmbuka ati nk'uriya mwana uri kuririmba indirimbo ivuga gutyo hari abatazi iby'urukundo we bavuga bo biyebe njyewe sineze kumuvuga nzamutsinda nk'abakuru. Very know my people out there. You them call me a good bad boy, shout a cooler believer, champion, monster, conqueror, furry, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top baddest, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, number one rapidest boy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter, number one, Jimmy Molise. Abantu benshi mumwita Jimmy Mulisa, wapi yitwa Jimmy Molise. Numupeti ukiri muto ariko w'umuhanga cyane kuri gitari uzi no kuririmba nge duherukana kiri muto cyane ariko ubu ngumva ko none ijwi ryatangiye no kuza Jimmy umeze ute meze neza cyane urakomeye yego nakwakiriye kuri Yago TV show nanone nzawumugabo mbumusirikare igihugu cyanjye nyagikorera nyirindu wagihungabanya umutekano nzajya nkuharanira nzaba intwari nziza ibereye u Rwanda igihugu cyanjye nzagiteza imbere nzaba intwari nziza ibereye u Rwanda igihugu cyanjye nzagiteza imbere mfashe nanjye nzaba umugabo mfashe nanjye nzaba umugabo hari n'igihe nazaba umuganga minisitiri cyangwa depite mwarimu mwizurera u Rwanda kimwe muri byo nzagikora b'umuhanzi mwizubereye u Rwanda kimwe muri byo nzagikora b'umuhanzi mwizubereye u Rwanda kimwe muri byo nzagikora ngwino mutima ukeye shengewe nyeshe amahoro menshi ngwino bihogo nkunda mama we byahogorora batoya ndakaba gusanga mama we basanga imuhana ubwuzu n'urukundo rwinshi mama we rutagira ikizinga ukunda uvuga more mama we ukanga uvuga awa nabirata kuba ni mama we babakina ku mubyimba nkunda umutima wawe mama we uzahorana iteka icyama umwana nkawe mama we tukazabana iteka
mwambari uwo mwana shengewe uryagenda nkase ubuno mwana mwiza mama we cyangwa tukabana kwa Jimmy Maurice twongeye kumwakira kuri Yago TV show abantu mwakurikiranye ibiganiro byacu kuva dutangira gukorera kuri Yago TV show muri 2027 muri ayo matariki ya mbere kwa mbere kwa kabiri gutyo hari ikiganiro twakoranye na Jimmy Maurice ari kumwe n'abagenzi be ubuka bumwe muri kumwe aho twari turi kumwe uri kumwe nandi cyo gihe ubwo ni papa twari turi kumwe papa wawe icyo gihe kuva kiragiye kugeza amagingo aya ni iki cyahindutse ku buzima bwa Jimmy Maurice kino cyahindutse narakuze nkuko wabibwiye nawe urumva ijwi ryarazamutse yego ya bimwe biragenda bizamuka bimwe biragenda bizamuka bizamuka ze bijyahe nyine biri kuva ku ntera yose bizamuka mbega hanyuma ndagira ngo tubwire ni iki cyahindutse mu ijwi ku bijyanye n'imiririmbire ni iki cyahindutse ku bijyanye n'imicurangire ku byahindutse mu ijwi amaye gimeshi nsigaye nyariya hanyuma ku micurangire papa ajyaza akanyigisha utundi tuntu duke na duke cyangwa se n'abandi kumwe n'abandi bagenzi banjye tukaba twakorana akantu nyine karenze yego mu mibereho ni iki cyahindutse kuva cyagiye kugeza amagingo aya mu mibereho ndi mu ishuri ryiza ndi mu ishuri ryiza yanyuje naho navuye naho ngeze mu ishuri ubu ngubugeze mu kangahe ngeze mu gatanu primaire witwa harute mu ishuri Jimmy n'utubeshye ntago nababeshye mu ishuri nyine abana nyine barabizi yuko bakesha kumakunga ngo ndi cyamamare ahubwo ati nabirenze nyine tukikinana umupira bisanzwe nkabumvisha ko nabirenze ibintu nyine bisanzwe nge ndakubaje ngo witwa rute mu ishuri mu ishuri nitwara neza ku manota ndashaka amanota witangira kumwepa Jimmy nago njye wankwepa uhita nzana ibyo gukina umupira ze nibyo nshaka oya ku manota bimeze bite nyine mu ishuri ntago ari neza cyane nkuko nanjye mbyifuza ariko urebye bitandukanye na mbere gushyiraho umuhate rero papa na mama bameze neza cyane kugira ngo papa na mama bishime nuko uzana amanota meza nuko witwara neza ku ishuri utitwaye neza ntabwo bibashimisha kandi ntekereza ko nabyo bizanagufasha kugira ngo impano yo gucuranga no kuririmba nayo irusheho gukomera waje wambaye agapira kanditseho reka kuri gitari turebe kanditseho hariho zebra akaba nanditse izo se ni zebra cyangwa ni giraffe ni giraffe handitseho Rwanda kubera iki waje wambaye kano gapira mpamvu naje nkambaye nasohoye indirimbo nshya yitwa Rwanda nziza rero naje nje kuvuga ku iyo ndirimbo ivuga ku bitatse u Rwanda igumya nyine gushishikariza abanyamahanga kuba twakomeza tukabisura ndetse natwe turi mu gihugu tukagumya tukabisura ibyiza bitatse u Rwanda kuki wakoze iyo ndirimbo umwana nkawe twakumva ko yaririmba wenda turimbo tw'abana uturimbo dusanzwe iki kuki wakoze iyo ndirimbo ukayita Rwanda nziza ubundi njya mbona kuri televiziyo abanyamahanga baza kwita ingagi cyangwa se nkabona barimo baramamaza barimo baracishaho ibisimba nyine ukuntu bibayeho nkabona ni byiza ukabona barimo baracishaho amashyamba uburyo ameze nkabona ni byiza ndakubwira nti nanjye kugirangire uruhare mu kugira iki gikorwa mu kugumya kwamamaza ko ari byiza nanjye ngomba kubicisha mu ndirimbo bikazamuka turaza kuyirambura iyo ndirimbo ariko mbere ko tuyirambura zimwe mu ndirimbo waduteguriye by'umwihariko indirimbo zo hambere zakanyujijeho iri hafi waducurangiraho yego urukundo bavuga bo biyebe njyewe sinaze kumuvuga
bamutsinda nk'abakuru hari abatazi iby'urukundo we bavuga bo biyebe njyewe sineze kumuvuga nzamutsinda nk'abakuru Ikatse diyama mubirukeye nkugirene ko anwa yubwenge naro ugiye kuzansaza nisayitatse diyama mubirukeye nkugirene ko anwa yubwenge naro ugiye kuzansaza Nibwagi yageze iburiza ari za bindondogozi bamubaza uwo yahisemo ati nzamutsinda nk'abakuru reka abo basore bamurebe reka bamurebe bumirwe bamubaza uwo yahisemo ati nzamutsinda nk'abakuru reka abo basore bamurebe reka bamurebe bumirwe bamucurangira umuzika bamuhoza bamuhongera hari abatazi iby'urukundo we bavuga bo biyebe njyewe sineze kumuvuga nzamutsinda nk'abakuru ariko se ubundi Jimmy nk'izi ndirimbo wazimenye gute indirimbo ndazira nkazifata uraziga ukazifata kuki arizo uhitamo kwiga se kuki uhitamo kwiga karahanyuze karanyuze ubundi abantu benshi izo bakunda kumva hari abantu bakunda kumva karahanyuze hari abantu bakunda kumva karahanyuze ariko hari n'abumva zigezweho izubu nabo hari abazumva ariko nanjye bitewe n'uko nkunda karahanyuze nanjye njya nzicurangaho ariko nkajya nsanga kuzubura kuki nyina ari zukunda ndashaka kumenya impamvu bituruka mu muryango ni papa wawe kuki ari zukunda izo nkunda ubundi nizo nahereyeho ariko n'ubundi urebye indirimbo z'ubu zimwe na zimwe hari ukuntu wakumva umuntu aziririmbuka ati nk'uriya mwana uri kuririmba indirimbo ivuga gutya harya ubu umaze kugira imyaka ingahe cumi n'itatu uba wumva wifuza kugera ku ki uba wumva wifuza kuzaba umuntu umeze gute muri buno buzima barumva nifuza kuzaba umuntu ukomeye nkazaba umunyamuziki ukomeye ambere mu Rwanda ariko navuga ambere mu Rwanda ya Jimmy Zigaye z'ubwenge bwinshi ambere mu Rwanda ukamera nkande se byibuze cyane nta n'umuntu wifuza kumera nka wumva wifuza kuba wowe gusa arahari ariko yeye kuvuga naro n'umuntu mwize na bumva naba umuntu nyine bumva nzaba umuntu uzamutse yino uri hejuru endo nka King James ya uhanga ibihangano nyine bimwe byiza ibihangano byiza bitarimo navuga nk'urukoza soni amagambo adafututse nyine atameze neza yego ibyo aribyo byose abadukurikiye barimo barumva ko turi kumwe na ngenda mwita umusaza kubera ko acuranga ibintu by'abasaza nubwo akiri muto mu myaka ariko nawe akwiye kumvwa cyane niba ashobora guhimba indirimbo akayita Rwanda nziza ntabwo biba byoroshye niwe wihimbira se cyangwa hari abagufasha baramfasha bande papa aramfasha ariko ntago mutegereza ngo nzamo imbere nanjye mfatika mu n'urupapuro nkaba natekereza ku kintu nakandikaho nanjye nkakandika akazancishamo ishusho akareba Rwanda nziza yatangiye gute yatangijwe nande Rwanda nziza yatangijwe na papa ariko ninjye nazanye itegereza ndamubwira nti ko kuri televiziyo njya mbona basura ibyiza bitatse u Rwanda abanyamahanga bari kuza
habona bari mu modoka arimo baragenda kandi nanjye nkaba mbona ibyo narakuntu nanjye nabyiha mu ruhare nkaba nago nabyisha aranye mu ndirimbo nanjye bakajya nkabigiramo uruhare. Wow, ubukoze indirimbo wita Rwanda nziza. Ducurangire kuri Rwanda nziza twumve tubone tuyiganireho. Yitwa Rwanda nziza. Eh, nta kibazo. Nta kibazo rwose humura. Rwanda nziza ngo byiduhetse mu ngongo mugaruhetse abanyarwanda. Utatse ibyiza nyaburanga n'abanyamahanga bifuza gusura bagashyirwa ari uko bigereye mu Rwanda. Rwanda nziza ibyiza birakuranga reka nkurate Rwanda wanyibarutse kandi ukadutoza n'umuco nyarwanda ari nayo mpamvu dukuriye mu Rwanda. Wavuga ibyawe bwakwira bugacya Rwanda nziza ngo byiduhetse mu ngongo mugaruhetse abanyarwanda. Utatse ibyiza nyaburanga n'abanyamahanga bifuza gusura bagashyirwa ari uko bigereye mu Rwanda. Rwanda nziza ibyiza birakuranga amashyamba Nyungwe na Gishwati n'ibiyaga byiza Kivu na Muhazi imisozi ibihumbi ishimisha abayireba ikaze iwacu bifuza kudusura. Rwanda nziza ngo byiduhetse mu ngongo mugaruhetse abanyarwanda. Utatse ibyiza nyaburanga n'abanyamahanga bifuza gusura bagashyirwa ari uko bigereye mu Rwanda. Rwanda nziza ibyiza birakuranga ufite parike nziza zituye ingagi dukunda n'amazina yazo ashimishije u Rwanda amahanga akabyumva akifuza u Rwanda burya bifuza no kwiturira i Rwanda. Rwanda nziza ngo byiduhetse mu ngongo mugaruhetse abanyarwanda. Utatse ibyiza nyaburanga n'abanyamahanga bifuza gusura bagashyirwa ari uko bigereye mu Rwanda. Rwanda nziza ibyiza birakuranga Jimmy. Yes. Ibi bintu wabimenye gute? Ubwo ni iki ku Rwanda rufite ibyiza nyaburanga? Imwe muri ibyo ngibyo watubwiye mu ndirimbo. Ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda bimwe mbibona kuri televiziyo. Nyine nkaba mbibona ndimo nigenda bisanzwe gutya nka hepfo y'umuhanda kuri kaburimbo nyine. Ibyiza bitatse u Rwanda nta muntu umve kutabibona. Hanyuma nk'igikorwa cyo kwita izindi ngagi ukibona gute? Kuri wowe nka Jimmy no gukira umwana ariko ibyo byose urabibona. Igikorwa cyo kwita amazina abana b'ingagi nkibona neza ni igikorwa gifitiye akamaro Rwanda ariko nkabana nasaba ariko mbere yo gusaba ndabanza nshima nashima nk'umuyobozi wa Repubulika y'u Rwanda ndetse nawe mama wikundira abana nta muntu utamuzi bagira uruhare runini mu gutuma igihugu cyacu gisa neza. Rero icyo nasaba nuko ni ugusaba ndasaba mpagarariye abandi bana bagenzi banjye nuko natwe twagira uruhare mu gusura ibyiza bitatse u Rwanda ndetse no kwita amazina
abana b'ingagi. Abana nabo bakagira uruhare. Natwe tukagira uruhare mu kwita abana b'ingagi. Kuko n'undi mu muco wa Kinyarwanda umwana avutse abana babanza nibo babanza kwita izina ababakuriye bakaza banzura izina bagomba kwita umwana. Natwe tukaba twasaba yuko twagira uruhare mu kwita amazina abana b'ingagi. Natwe abadukuriye nabo bakaza banzura izina. Bagatoranya wenda nka babiri batatu batanu muri buri karere bagarariye wenda abandi natwe tukajya kwita abana b'ingagi amazina. Kuko no mu ishuri turabyiga ariko bamwe tukaba tubyiga twaranabibonye nk'utazi nk'ingagi tukamusobanurira nka gutyo. Byaba ari byiza cyane. Icyo kintu wakibwiwe n'iki Jimmy cy'uko abana babanza kugira izina bita mugenzi wabo mukiri mutoya then abakuru bakaza bashimangira icyo kintu papa yakimbwiye ubundi yarambwiye ati ndabyuka nkiri mu cyaro papa yarambwiye ati ngo hano naho babyaye umwana ndamubaza ntiyitwa nde aba arambwiye ati ngo ntabwo baramwita izina buriya bari bujye kuryunyana nibarangiza umwana ari umusore abana bamwita izina nyine abakuru baza gukurikiraho bazabanza izina ndavuga ati nanjye ntabwo ngomba kubakeka ngomba kuhajya. Jimmy yisabiye ikintu cyiza wa mugani nanjye reka nunge murye. Kubera iki abana badakwiye nabo guhabwa uwo mwanya kandi numva byaba biryoshye cyane kuko abagiye kwitwa amazina baba ari abana b'ingagi ariko burya abana b'ingagi nabo urumva n'abana natwe abana turebana nazo urumva byaba ari ibintu byiza. Murebana n'ingagi se byaba ari ibintu byiza nyine bitunezeje. Jimmy kugira ngo igitekerezo cyawe tugikomeze gucangira akandi karirimbo kari hafi mu two hambere. Wanyeretse urukundo rurambuye n'ukuri naranyuzwe pe nubwo ntacyo navuze ibanga ni rya babiri gerageza urukomeze rugwize impuhwe n'icyo rubereye naruhari igicumbi mu mutima ugukunda nta kizaruhungabanya uri mwiza uri igitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ijambo wambwiye turi twembi umuranda kumva pe yane icyizere gitubutse simvuze ndacecetse ariko izere ko turi kumwe kandi tuzahorana izere kw'amahoro n'amakuba ibyo tuzabifatanya uri mwiza uri igitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga
ubutonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga ubundi urukundo rurasanzwe abantu bakaruvuga bakarufata uko babyumva abandi barucurika nzarwakira uko warumaye ibindi mbembigitse naruhari igicumbi mu mutima ugukunda ntakizarungabanya uri mwiza uri igitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga wowe wakunze ino ndirimbo Jimmy Maurice arimo arayigusubiriramo ni umwana ukiri muto ariko ufite icyizere utanga icyizere cy'ejo hazaza mu muziki none se Jimmy ubu ngubu umaze kugira indirimbo zingahe ziri hanze zimaze kuba enye kuki ukora umuziki usa nk'umuntu wibanda ku mibereho y'abantu ku mibereho y'igihugu iyo uvuze imibereho y'abantu ubundi uvuze imibereho y'igihugu kubera iki niyo muziki ukora impamvu ari byo nkunda gukora ibintu nk'uko nabiririmbye ngo nzabungari n'igena nzaba umuhanzi mwiza ubereye u Rwanda nzaba umuhanzi mwiza ubereye igihugu niyo mpamvu nkunda kwimba ibintu byiza birimo umuco mbega bitarimo ya magambo ameze nabi ariko nyine birimo umuco bimeze neza niyo mpamvu ukunda kubikora se yego uba wumva se igihe kizagera ugakora imiziki igezweho y'urubyiruko nyine y'abajene iyi ngiyi igezweho nk'iyi nyine barimo nk'iyi bakunze nayikora ariko nyine amagambo mvuga nyine ameze neza ameshe ngo ameshe akenshi kuko umuhanzi wenda wo mu bihe by'ubu uzi waducurangira ni akahe ariko igitekerezo ariko muje kimwe aho mvuga ati turakigarukaho nicyo turi gusubiza uwo muntu ese urukundo rwiriye rwanamba oya ese rudindira kubwima biganura nibyo gusa urwunda ndabizi neza ntacyarutokoza icyo rero najya ndota ni ugushingura ikirenge ngana utari zirikana yuko umutima wawe wawunzigamiye uri mpamvu yo kwicuma kw'iminsi yanjye uzahora uziritse ku nkingi y'umutima wagukunze udahwema nzahora ngukumbura nubwo duhora na rukundo rwanjye ubudahwema uri umucyo aho mbarizwa uri insinzi yanjye niyo mpamvu nza kubahisha wowe ogoza ryanjye unkundira ibyiza ukihanganira ibibi
takuja neribigukwiye mu maumbe ziyurukundo niho ruzibanda uri impamvu yo kwicuma kw'imisi yanjye uzahora uziritse ku nkingi y'umutima wagukunze ubudahwema nzahora ngukumbura nubwo duhora nta rukundo rwanjye ubudahwema eyi ubudahwema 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 eyi ubudahwema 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 eyi ubudahwema King James turimo turagana ku musozo tumwe na Jimmy Maurice ariko nari navuze ko nakunze igitekerezo cye cyo gukora indirimbo akayita Rwanda nziza iyi ndirimbo se uraza kuyihuza gute n'indirimbo yubahiriza igihugu indirimbo yubahiriza igihugu yitwa Rwanda nziza nawe wakoze indirimbo yitwa Rwanda nziza yego yewe ni Rwanda nziza ugiye kubera kuri YouTube yanjye ni Rwanda nziza ukaba wakandika Jimmy Maurice by Jimmy Maurice itiza cyase Jimmy Maurice official icyo se nicyo kizitandukanye biri kuri YouTube yanjye icyo nicyo kizitandukanye cyonyine inamagambo ngewe arimo n'ukuntu yo igenda iririmbitse biratandukanye biratandukanye icyo nicyo nashaka kumenya hanyuma rero wasabye yego nubwo wasabye ariko watanga n'igitekerezo yego igitekerezo watanga ku cyifuzo wasabye cyangwa ku cyifuzo watanze niki igitekerezo natanga nyine ku bijyanye n'icyifuzo cyawe yego igitekerezo natanga nuko nkuko nko muri buri karere bagenda barebamo nk'abana baba bahagarariye abandi tukaba twajya gusura ibyiza bitatse u Rwanda ndetse wenda bakaba banabiteguramo nk'isomo ryihariye nko mu ishuri bakajya bayitwigisha wenda bakaba banatubaza wenda ngo ibirungaberere mu kahe karere byose ntibikorwa mu cya leta cyo mu wa gatandatu cya primaire ntibabibaza isomo yaryo bakajya nk'isomo ryabyo rikaba isomo ryihariye yo kugisha ibyiza nyaburanga bitatse igihugu cy'u Rwanda mu bakiri bato igitekerezo ni cyiza cyane reka ikiganiro kiraza kujya hanze kandi kirebwa n'abantu batandukanye wabona uyu mwaka uje rwose bishyizwe muri gahunda cyangwa se wenda niyo bitashyirwa muri gahunda y'amasomo ariko ugasanga habaye uburyo bwo guterwa inkunga abana bagashakishwa bakigishwa ndetse bagatemberezwa ibyo byiza nyaburanga bitatse igihugu cy'u Rwanda nta hantu nta murasura wowe ntabwo ugiye kureba ingagi wowe wa tubona kuri televiziyo abantu barimo barabikora reka twizere ko igihe kizagera bigakorwa kandi igitekerezo utanze ni cyiza rwose ni cyiza cyane ntekereza ko n'abarize kuri kino kiganiro hari isomo bari buze gukuramo kandi ibyiza wifuriza u Rwanda ntekereza ko ababyumva batumva ko ari ikibi ahubwo ni icyiza ubutumwa ufite wumva wagenera abadukurikiye abana bangana nkawe bifuza kumenya gitari bifuza gucuranga bifuza kuzaba abahanzi uwaho ugeze uyu munsi hari icyo barusha uko byamera kose ubutumwa waba ufite kuri bo ni ubuhe dusoze ubutumwa naba mbafitiye ni ukubabwira ngo dukomeze umuco wacu abanyarwanda umuco buriya mwiza uraturanga tukagumya kumvira ababyeyi dukomeze umuco nyarwanda niwo uturanga aho turi hose reka ngushimire cyane kandi ngubwire ngo kuraje yego urakoze